zabaye mwisi nka jenoside yakorewe abayahudi, ariko reka tubanze kuri jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda yamaze iminsi ijana ariko ihitana abarenga miliyoni. Wanareba uburyo izindi jenoside zabaye hirya no hino mu isi ugasanga zamaze imyaka, ariko jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda yamaze iminsi ijana, umuntu akavuga ati iki nacyo yarateguwe mu buryo buhagije. Ifite umwihariko rwose, umwihariko ukomeye cyane ariko ufite ibisobanuro. Icya mbere nk'uko tumaze iminsi tubiganira, buriya mu by'ukuri nubwo tuvuga ngo jenoside 1994 ariko hari ibyayibanjirije biyitegura, ku buryo mbese twageze muri 1994 urwango rwarabaye simbizi rukabije cyane hagati y'abahutu n'abatutsi. Ubwo twihute 1959 twabivuze uko byagenze. Nashimiye Profeseri Masabo ukuntu yavuze ukuntu bazaga bakabwira abantu ngo nibitwikire kanaka. Mu by'ukuri muri 1960 abaturage bakoraga iyo babwirijwe, n'abapropagandiste ba Parmehutu bashaka kugira ngo birukane abatutsi badashaka bakaza. Nabaho kugira ngo rwose ko bintu niboneye, nawe n'umwana mutoya niga mu mwaka wa mbere cyangwa wa kabiri, akavuga ko abantu musohora izina nyirazanyu, musohora inyana zanyu zidashya, inyana kuzisohora, bamara kuzisohora ikiraro bakagitwika. Ibyo ni ibintu byagiye ahantu hamwe na hamwe. Akaba ari n'umuze wo kubwira ati muze muduhe imyaka, ibishyimbo, amasaka, ibyo mufite mu nzu ngo biduhe tubibabikire, inama yari yangeze abatuzabibasubiza mukabibaha bakazabigarura. Ibyo ni ibya mbere 1961. 1963 rero iwacu umwihariko w'umufundo Nyamagabe y'ubungubu, iyo yabaye nka jenoside nk'iyo yabaye 1994 byo rwose hari ibintu bikomeye cyane. Ubwicanyi bavuga yuko mu by'ukuri bwamaze nka bwatangiye kuri Noheli tariki 25 z'ukwa 12 2023 burangira hagati mu kwezi kwa mbere nko matariki 10 z'ukwezi kwa mbere, ngo byamaze nk'ibyumweru bitatu. Ariko mu gihe muri icyo byumweru bitatu hari hamaze gupfa abantu bagera hasi ku 20. Ntabwo urumva yuko sipidi yakoreshwa afite se byakozweho, umuvuduko byakozweho nawe ntabwo wari woroshye. Kugira ngo byihutise biterwa n'iki? Hica abantu benshi bakaba bica abantu bake, kandi abantu batirwanaho. Ntabwo higeze na rimwe haba abatutsi bishyira hamwe ngo bafate intwaro nabo bahangane, uretse ibyabaye muri rezisitansi ikomeye cyane muri izi n'iy'ibisesero muri jenoside 1994 n'ahabandi. Ahandi kenshi bashoreraga nk'abashorera ihene bajyanye mu isoko. Iwacu uko byagenze 1993 babahamagaye ahantu hitwa mu Mangwari mu nama, barababwira ngo bajyanye mu nama y'umutekano. Bagezeyo intwari itwaje agakoni barakamwambura, abahukamo batangira batematema batemagura batemagura, abandi barashoye bagenda barohama mu rukarara hafi aho ngaho. Noneho twihuse 1994 ntibaze kuba umwihariko. Umwihariko wa 1994 ni iki? Ni uko bari barigishije igihe kirekire kuva inkotanyi zatera mu kwezi kwa 10 muri 1990 bumvishije abaturage ko bagomba kwica ngo batirwa, ngo mugomba kwirwanaho nimutica abatutsi nibo bazabica. Hari n'abagiye babwira abasirikare ngo ariko se ngo mujya kurwana n'inkotanyi mu Mutara, ngo mujya kurwana n'inkotanyi za Nyagatare, murwanye inkotanyi mu Birunga, ngo muzisize aha ngaha. Bavuga abandi, bavuga abaturage, abaturanyi baho ngaho badafite ariko se n'aho bahuriye n'inkotanyi batazi n'ibyazo, b'abahinzi borozi baturanye n'abandi aho ngaho, ariko kubera yuko bitwa abatutsi n'ababateye n'abimpunzi zahunze muri 1959 z'abatutsi, bakabona yuko bafatanije kandi kenshi nta n'ikintu rwose bari babiziho. Ariko abayobozi ba politiki abigisha urwo rwango bakababwira yuko kwa kanaka hari amasasu, kwa kanaka hari imbunda, bakajya kuzisaka bakazimbura ariko bakazisaka abana bishe. Intambara ya 1990 noneho jenoside ya 1990 ibaye, Habyarimana yaramaze gupfa, bahise bavuga ati nimubona umutezi aramwishe. Abaturage bose bahise bumva ko bagomba guhaguruka bagakora nk'abantu bagomba guhorera umubyeyi. Inkotanyi ziduhinduye imfubyi, tugomba guhaguruka zitwiciye perezida, natwe tugomba kwica na ewe. Barakurikiza na disikuru ya Mugesera.
Mugesera. Mugesera yaravuze tariki 22 z'ukwezi kwa 11 1992 ya disikuru yavugiye ku Kabaya avuga ngo ikosa twakoze muri 1959 1960 nuko nari umwana icyo gihe afite imyaka 7. Mugesera yavuze muri 1952 nuko nari umwana ariko ngo nta n'umwana nta mugore nta mukecuru twagombaga guseka. None se Kagame uriya uri mu dutesha umutwe muri 1959 bahunga intiyari bamutwaye mu mugongo bivuga iki? Bivuga ngo ntimuzababarire n'uruhinja kugira ngo atazagira nyuma y'imyaka iyi n'iyi uzagaruka akaza aza kugira ngo atoze amahoro. Ni jenoside, niyo jenoside mu by'ukuri. Niryo jambo rikomeye cyane rivuga ngo n'igitamba mbuga n'umukecuru ku kuri n'umusazi ye mu kigo kindi aho bagiye kubica kandi ari abasazi bose mugomba guseka n'umwe. Urumva rero inyigisho ikomeye yatangwa muri za mitingi za MLND ibikorwa bya CDR interahamwe zigishijwe zakomokaga hose mu gihugu imitwe yitwaje intwaro nk'iyari mu majyaruguru yitwaga ngo ni amahindure yitwaga ngo turiho ngo turi hose iri muri za Gisenyi na za Ruhengeri abo bose nibo batumye byihuta cyane. Kandi noneho nanone ikindi leta yakoze nk'iwacu hari abatutsi benshi babarunze hamwe bababwira ko bagiye kubarindira umutekano nguko uko abantu bahungiye i Murambi ryari ishuri tekinike ryubakwaga ahita n'ubuzura bababwira yuko nibaguma ku mirenge yabo bazapfa. Nimugende mwese mujye i Murambi tubahe abajandarume babarinda niho muzabona amahoro naho no kugira ngo babahurize hamwe babone uko babica bari kumwe ntihagire n'umwe. Imodoka za komine zitunda abatutsi zibakura mu ngo zabo zibajyana i Murambi ngo bahageze ku itariki 8/9 uyu munsi 8/9 z'ukwezi kwa 4 baza kubica hashize ibyumweru 2 barabanje kubicisha inyota babishe tariki 21 z'ukwezi kwa 4 ariko ntabwo ari kongeraho za kiliziya nazo muri 1933 abantu bashoboye guhungira mu kiliziya mu cyanika wacu bararokotse. Hari umupadiri mwiza cyane kwa Padiri de Jean Brine yabarwanyeho pe akora uko ashoboye kose agira ubutwari arabarinda ku buryo twese twari tuzi yuko ikizongera cyose kuko tuzirukira mu cyanika kwa Padiri tukabaho. Nuko rero ahantu hose nk'inyamata abantu bahungiye kuri kiliziya abantu babatsinze muri kiliziya abantu bahungiye muri kiliziya ikasi babatsinze muri kiliziya ikasi kiliziya zaguyemo ikibeho zaguyemo abantu muri iki gihugu ni nyinshi cyane kuko abantu bumvaga yuko ari ahantu hatagatifu nta muntu nta maraso ashobora kuhameneka. Icyo nashaka kuvuga kuba jenoside yakorewe abatutsi yarihuse yaragiriwe efikasite ni uko nk'uko dukunze kubisobanura jenoside ni ikintu gitegurwa n'abanyabwenge noneho hari intekerezo noneho hakaba hari n'imikorere hariyo cadre ideologique ariko hakaba na practices izo za pratike ni ikintu kigaragara twavuze ko jenoside zose zifitanye isano. Jenoside yakorewe abatutsi yigiye kuri jenoside yakorewe abayahudi birazwi ko mu biro byo kwa perezida wa repubulika Habyarimana basanzemo amafilime igihe cya gitabo cya menikafu bavuga ngo jenoside yakorewe abatutsi yigiye kuri abayahudi iy'abayahudi nayo yigiye kuyakorewe abanyaruminiya. Hitler yajyaga avuga ngo abanyaruminiya ko bamaze babagize bate bavuga ngo ubu hari ubibuka bavuga ngo niyo jenealoji dukwiriye kujya nayo tuyitekerezaho icyo uwambanjira atabashije gukora neza njyewe ngiye kukiryoshya kurushaho nta kindi cyari gisigaye rero cyane cyane ko ibitekerezo byari byararangiye ibikoresho bihari ahantu hose mu gihugu manipo ihari iraho ngaho yarateguwe ibyo byose byararangiye nicyo kintu nacyo cy'uruhererekane rw'ibyo bitekerezo bibi byo kuzanganisha kuri efikasite nabyo tuba dukwiriye gukomeza kujya tubitekerezaho. Hari utundi tuntu nshaka kugira ngo ngarukeho nkurikije ibyo Professor Masabo yavuze na Dr. Havugimana yigeze kubivugaho. Jenoside ntabwo bivuga umubare w'abantu gusa nakigiye cyo kuvuga ngo ngiye gufata abantu bashobora kuba ari icyitegererezo kuri bagenzi babo mbese
babandi mategeko bavuga ngo ni espoir du troupeau hari umuntu mu muryango wanyu upfa namwe mukumva rwose mugesige ntacyo muri cyo inyuma rurandi buriya nabyo byatumye buriya kubera abatutsi bishwe muri 60 abandi bagahunga abandi bagasigara mu gihugu yarize adashobora kubona akazi wasangaga n'abasigaye hirya no hino mu gihugu hari wasanga barabaye nk'ibishushungwe hari n'abajya bakorazaniza bakavuga ngo ni nk'assimilation ikindi nanone nshaka kuvuga n'ibyerekeranye ntabwo tuzavuga ku buryo buhagije ibyerekeranye n'uruhare rw'ubukoroni ubukoroni bwagize uruhare rukomeye cyane mu gutandukanya abanyarwanda nabyo ageze kubivuga kuko buriya ibyago u rwanda rwagize ni bibiri ubukoroni ubukoroni muri kamere yayo ni ugutandukanya abantu nta nubwo rero n'ubukoroni bw'ejo ubundi bwo mu 1800 no ku gihe cy'abarumani bavugaga abantu ugomba kugira ngo ubategeke ugomba kubatandukanya icyo nicyo barakizanye noneho muri icyo gihe cy'ibihumbi 800 i burayi hari ikintu kironda kuko no hagati yabo barangije bakizana no mu rwanda uravuga uti uyu ni dogiteri muri jeografi undi muri sitwari umuntu yajyaga kwiga kugira ngo azabone diporome muri rasiyoloji ubu babonye nta kintu bimaze kuko bagezeho basanga nta kintu ku buryo bagiye banabishyira ahangaha mu gihugu bavuze ko washobora gusanga utareshye n'umuvandimwe wawe ugashyirwa ku ruhande iriya shuri ry'indatwa porofeseri nkaka yabyanditseho kugira ngo bafate n'abana bagomba kujya kuryigamo ntabwo byari ukuvuga ngo ni abana b'abatware gusa bagomba no kuvuga ngo ku myaka runaka afite metero zingana ibyo bintu umuntu ashobora kubyumvisha iyo ndakukuriye ubwo bakavuga ati ku myaka 12 agomba kuba afite metero na 60 ikaba yari kiriteri ishobora kumwera imina cyangwa ikamwemerera ibyo bintu byirinda kukureba natwe kubera ko bizanywe n'abantu tuzi ko hari abantu b'ibihangange bigaca mu mashuri bigaca mu kiliziya natwe tukabifata dutyo ikindi kintu nshaka kuvuga ibyo ari kintu ngo abanyarwanda bavuye muri abisiniya cadi erega burya umuntu wese aturuka ntabwo byagakomeye kuba igitangaza ubusanzwe natwe dufite n'amahirwe yo kutubyiga isitwari migarasiyo zirigwa rwose zose zirahari ariko kubera ko byaje bifite iyo shusho nanone iyo ngengabitekerezo y'abazungu umuntu yaturutse kera ko pari nta n'ubwo ari igitangaza urugero rwiza rw'ibintu bya migarasiyo ni abarabu ubu ngutuva muri piza hafi ibihugu by'abarabu none se muri maroke arigeriya libiya hari abarabu bahabaga se mbere y'ikinyejana cya munani abarabu bahaje baje kwigisha isilamu isilamu yavutse mu kinyejana cya karindwi mu mwaka w'igihumbi mu mwaka wa 622 niyo rejire hanyuma rero ubwo kwize idini niyo byatumye baturuka muri saudi arabia baza bigisha baza muri egypte bajya muri libya bajya muri tunisia bajya muri maroke bajya muri algeria hose none byabaye dipi arabe ariko abaturage bakavukira abamere ni berbere mujya mu babaye bitari berbere abitari mohe bo muri moritani abo ni abantu bari bahasanzwe mbere ariko bari bake ku buryo abarabu baraje babana benshi none igihe mu bihugu byabaye peza njya nganira abantu nkababwira ariko hari igihe cyo kuba byarimo aravuga ngo ni umunyenduga ngo ni umukiga ukurikiranye ukavuga uti iso yavukiye iso gukura yavukiye iso kumwe yavukiye mu myaka itageze no mu ijana ushobora gusanga waravuye mu gihugu rwanda wasanga habyarimana ahubwo yavuye bugande ariko kubera kugikimbararaho ubu ugasanga uravuga kandi nta n'imyaka igera no ku 10 cyangwa na 20 iso gukura niyo yavukiye ugasanga ibintu byabaye igice nta gitangaza kirimo rwose profeseri Francois Masabo n'amateka ya jenoside yakorewe abatutsi abanyarwanda bigishije urwango bacibwamo ibice ikibazo cyabo gishyize kuri jenoside yakorewe abatutsi ihitana abarenga miliyoni kuri ubu ngubu ni iki abanyarwanda bakwiye gukuramo nk'isomo kugira ngo ibyabaye ntibizongere kubaho amasomo ni menshi ntabwo ari isomo rimwe gusa hari ubwa mbere yuko abanyarwanda bamenye ko ngo badaturuka hamwe
ari uko bayihagaye n'umuntu uturutse hanze y'amahanga umunyamahanga kandi umunyamahanga yibabwira we iwabo umuntu araza bakamubwira igihugu akaba yaba na perezida cyangwa premier minisitiri cyangwa premier minisitiri ukabona ko ni imikino yo gucengana twongera irindi somo rero twakwiye